kunyurwa agashinyaguro nyine imana muheruko ridashira none se twarenzaho iki ahubwo mwebwe mutuvugire byibura umutekano wiyongere n'ukuri kuko turabangamiwe cyane turabangamiwe n'ukuri barakurongora barangiza bagahita bayijyana bagasiga bambaye ubusa ikibazo cyo muri Kanyinya nta mutekano uhari mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo muri kino gishanga giherereye mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ahazwi nka Kiruhura hasanzwe umurambo w'umugore bivugwa ko ngo yayishwe abanje no gucuzwa imyambaro yari yambaye agahinda kari kose ku baturage bari bashungereye aho bavuga ko ngo ikibazo cy'urugomo ubwambuzi bukomeje gukaza umuhindi muri aka gace ari naho bahera basaba ko ubuyobozi bwite bwa leta bwakagombye kongera inzego z'umutekano muri aka gace ngo nawe ubundi bitabaye ibyo impfu zishobora kuzakomeza kwiyongera abakora isuku yo mu muhanda bazindutse baje mu kazi kabo aho bahereye mu kuzibura ruhurura imanura amazi iyavana mu mpinga za Mont Kigali bari barimo kuzibura iyi ruhurura kubera imvura yari imaze igihe kitari gito irimo kugwa ikaba yari imaze kuziba nibo babonye bwa mbere uyu murambo wa nyakwigendera bahita bahuruza inzego z'umutekano nk'uko babitangaza twageze mu kazi saa moya n'igice uko hantu dukorera amazi niyo bigaragara ya mutwaye twamubonye imyenda yose yamuvuyemo mbese ubona yuko ashobora kuba ari nk'amazi yamumanuyemo ahangaha kuko urabona ko n'imvura yaguye ari nyinshi hano ni ukuvuga ngo nta mutwe afite biragaragara yuko hano harimo igikomere mu gatuza yari yambaye n'ubusa kugihakira ahubwo ntabwo ari neza ni ibintu bibabaje cyane gusa ikigaragara cyo umuntu yakeka ko ari amazi ariko amazi ntabwo yagukuraho umutwe wasanga ntihagize abana be bamwishe bakamujugunya hariya kuko amazi ntabwo yagukuraho umutwe cyangwa agukuraho imyenda n'amabuye ari amabuye yagugeze hano ariho yanyuze amabuye yamushaga kandi nta gikomere afite ahandi mu kundi mubiri wese mu gatuza aha kandi umwe mu baturage yavuze ko usibye umuma bishe ngo na mushiki we bamutangiriye mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere bakamutera icyuma ngo ku bw'amahirwe akaba arimo kuvuzwa atigeze atakariza ubuzima mushiki wanjye bita Oliva avuka i Nyarubaka nimuranyumva neza ni ukuvuga ngo abo ababikozeho simbaza ariko we bamuteze yikoreramo hano Nyabugogo bamuteze none hari mu masaha y'isaa kumi za mu gitondo bamutegeye mu migano hano hirya ku cyaremo muri iriya migano irimo hagati iva hakurya yambuka hakuno bamuteze noneho we bagiye kumukubita icyuma mu gatuza Oliva arangije ati gakananwa bari ko bakubita gutyo kugeza na ino saa ari kwa muganga turimo turamuvuza urugomo rukabije nta nubwo ari urugomo rworoheje ahubwo ikintu cyihutirwa najyaga mbona abayobozi bano abashinzwe umutekano baza polisi n'abasirikare bakaza umurego hano kuri yanza ahangaha mu migano kuko batumereye nabi kuvuga ngo ugiye mu kazi wenda saa cyenda wajya kubona ukabona umuntu ageze gute baraguteze nibyo bamwe mu bagore bashingiyeho bavuga ko ngo aba bajura baba bagamije kukwambura babura icyo bakwambura bakagusambanya ubundi ngo bakanagucuza imyambaro wambaye bagafumya amakabo karenge bantegeye mu nzira turarwana ikintu bantwaye igitenge cya London nari nkenyeye nanjye mbambura inkweto urumva ko hagati aho ngaho ugiye nabashije kwirwanaho turarwana amahirwe nta n'umwana nari nkweto kubera ko bamufite aba yarapfuye twarwanaga bashaka kumfata ku ngufu bantwaye amafaranga 70,000 n'igitenge cya London byabaye nka sangahe yego bikira hari isaha ya saa mbiri kunyurwa agashinyaguro nyine imana muheruko ridashira none se twarenzaho iki ahubwo mwebwe mutuvugire byibura umutekano wiyongere n'ukuri kuko turabangamiwe cyane turabangamiwe n'ukuri usigaye ubona nk'abantu nka batatu ukagira ngo mujyanye nko hirya iriya kandi ari ibisambo bakabanza bakakurongora bakabona bagahita bakwica ibintu byose babijyanye wari ufite ubwo rero iki barahari rwose hirya iriya iyo babuze icyo bagutwara bagutwara umwenda wawe bakabanza barakurongora barangiza bagahita bayijyana bagasiga wambaye ubusa mubwire polisi
yuzuri ili ya gatare yose yari misambu ndarabo na kuisi igatare nda polisi yari nda wandu umuteka no balahari aliko nda wakumaja wakenda umihanda boba aja kuichara umataro ejo nje navuye nyamirambo ndipo ndazamuka kwiri ya mvura ya ise hari ngusa tanu za ninjoro ndamanuka gutya anye manukiri hari ya kurya nyuma ndimo ndamanuka none yo belvede ndakataria kumashure ya mae kumashure iri ya nzu ya mwetaje ya mashure imbere gato ya hafi ya Fatima College Fatima College na ise ni uro ni bisambu bibi nuko gusa je navukira hanze nanje wenda ndi gisambu mu bwongo nase fata maruye direct mu mushakiki nagende bumoso bakaza nagende buryo bakaza nase fata mabuye abiri ku izina ry'Imana gera mu mabuye iyi mu miryango mu mabati ibiki byose abantu baraza biriruka urumva ko nari umutekano wa ruhari nani nyira gutabara nabonye abashije umutekano ntabwo nababonye nani polisi nani abasirikare ubwo se twebwe abaturage tuzabigenze bite afata inkamba polisi ayipange izaze izahanga muri ibi bishanga ko igihugu cyacu gifite ibishanga kandi natwe tufite inda tugomba guhiga ari umuntu w'umukene agahiga bikagira saa sita za ninjoro agataha ntabwo yafata kiriya gihumbi cye cyangwa ibihumbi bibiri yabonye ngo afate moto cyangwa afate igare cyangwa afate imodoka agomba gutaha n'amaguru none yagera hariya agasanga ibisambo byamutegera hariya hariya bikagutegera hariya ubwo se watabarwa nande njye ndi Munyagisenyi iwacu ni inengo birirwa barasa baragabanutse rero hari ikibazo cy'umutekano hari ahirya gutya baherutse ntago ari umuntu uyu nguyu ntago ari uwa mbere ibintu by'umutekano rwose sinzi ukuntu byakemuka icya mbere ironda nimba ari rike basi baryongera ariko abaturage bagira amahoro ntabwo ubwo twakoraga iyi nkuru inzego z'umutekano zari zakajije umutekano mu gihe hari akirimo gutunganywa uyu murambo wa nyakwigendera utari wamenyekana imyirondoro ngo we wajya gukorwa isuzumwa amenyekane ababishe inyuma y'uyu mugambi mubisha mu gihe hari agikomeje iperereza ririmo gukorwa n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB nta rwego cyangwa se ubuyobozi ubwo aribwo bwose bwari bwagira icyo butangaza ku rupfu rwa nyakwigendera bivuze ko ubwo turaza kumenya andi makuru mashya ku bijyanye n'uru rupfu rw'uyu wasanzwe muri iki gishanga turaza kubigarukaho mu makuru ya cata BTN TV mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu gishanga cya Kiruhura Ndindahiro Valensi Papa n'abaturage bo mu murenge wa Rubavu w'akarere ka Rubavu bashimira ubuyobozi bwabo buhora bubashishikariza kurangwa n'umuco w'isuku bagasaba bagenzi bo kwiyambura umwambaro w'umwanda bakimakaza umuco w'isuku mu byo bakora byose ibihe byose ni ngombwa kugira isuku icyo ugiye gukora icyo ari cyo cyose waba ugiye kurya waba uvuye kuri toilette waba uri umubyeyi ufite abana waba ugiye gutegura ibyo kurya isuku ni ubuzima nta bihe by'ingenzi igihe cyose mu buzima icyo umuntu cyose agiye gukora agomba kumekinga ashobora kuyakoza isuku abaturage batarangwa n'isuku tubashishikariza nyine gukora isuku haba ku mubiri ku myambaro aho batuye ndetse n'ibikoresho bakoresha bya bikoresho byo mu nzu byaba aho barara ndetse no kuri toilette abana batozwa kugira isuku mu kigo bakagira n'isuku aho banyura bakagira n'isuku mu ngo zabo iyo babikora uwo muco bagenda bawuhererekanya aho batuye aho banyura ugasanga muri rusange abanyarwanda bose bagize umuco w'isuku kubera ko iyo umuntu agize isuku agira ubuzima bwiza nanone kandi ubwo twaganaga na mwibayozi w'imidugudu y'izindi mu kwimakaza umuco w'isuku batubwiye ko ngo ibanga bakoresheje ngo ari gukorera hamwe nk'abaturage twese nk'inzego zose twishyize hamwe tutarebye ngo uyashinzwe iki twafashe komite nyobozi abamasibo abaparasosho abarimu abanyabuzima inzego zose dukora groupe ebyiri dukora groupe A groupe B groupe A ikora ku wa mbere igenzura ahantu bashobora kuba bateshutswe kutubahiriza inshingano z'isuku bakabishyira mu bikorwa umuturage dusanze adafite imbaraga zo kubikora turabimukorera icyo ngicyo nicyo kidufasha kuba kuri uyu mwanya wa mbere nanone kandi ubwo twaganaga na mwibayozi w'imidugudu yabayiyamire mu mwanda batubwiye ko ngo wari umugayo bagize bagomba guharanira ko wabavaho buriya ikintu tujya guhindura tujya gushaka uburyo tunyure mu masibo yose tuyanyuremo turebe ikibazo kiri tugikemure cyane cyane ko dufite amasibo asa n'ahandi agaragara ariko ikintu tubonye cy'umugayo
ntakizongera kutubaho. Turamye ko mu cyumweru gitaha iki cyapa tuzakanda tugashyiraho icyapa cy'ishimwe ryiza ntidufate icyapa cy'umugayo. Mu rwego rwo gukomeza kwimakaza umuco w'isuku, ubuyobozi bw'umurenge bwajyanye amasezerano n'abaturage bafite inzu zikora ku muhanda agamije kuzamura isuku y'aho batuye. Aya masezerano yasinywe hagati y'abantu bafite amazu akora ku muhanda. Nanjye inzu yanjye ikaba ari hiri. Impamvu rero yo gusinya amasezerano, baradusuye mu ngo zacu bareba isuku turiho. Wabonye ko n'umudugudu ntuyemo twabaye aba mbere, ariko nyuma yo gusinya amasezerano turasabwa gukomeza gukurikirana isuku tukayishishikaza n'abandi kugira isuku, kuko isuku ni nziza. BTN TV iganira na Emmanuel Harimana Blaise, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubavu, yadusubije muri aya magambo agira ati: iyo bibaye ubukangurambaga byo hazamo n'umuco wo kurushanwa, ni nayo mpamvu imidugudu yitwaye neza kurusha indi nibura mu minsi irindwi y'icyumweru ishimirwa, ikabihererwa icyapa kibiranga, na buri muturage wese utuye muri uwo mudugudu akumva ko akwiye gukomeza iryo shyaka ryo kugira ngo umudugudu wabo ukomeze ube intangarugero mu isuku. Hanyuma na ba bandi rero bitagenze neza muri icyo cyumweru bagatahana icyapa, n'abafite inshingano yo kushinga no cyangwa se kugaragaza umuturage wese uri muri uwo mudugudu akamenya neza ko umudugudu wabo utashimwe mu bijyanye n'imyitwarire yabo, mu bijyanye no kurwanya umwanda. Ikigamijwe ni uko twese tugira isuku ku rwego rwo hejuru cyane, umwanda tukawamagana mu mpande zawo zose. Ntabwo ikigamijwe ari ukugira abantu tuvuge ngo turanenga, nibyo bitwaye icyapa cy'umwanda birumvikana bifite message ikomeye bitanga, ariko ntabwo icyo tuba tugamije ari ukugira ngo tubwire abantu ngo muri abanyamwanda, ahubwo tubabwira ngo birashoboka ko hari icyo mwakora, birashoboka ko hari aho mwanoza bakanoza. Mu bindi bivugwa n'abaturage bo muri uyu murenge ngo ni uko bagomba gukomeza guharanira kuza ku isonga mu mirenge y'izindi mu kwimakaza umuco w'isuku mu karere ka Rubavu. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Bamwe mu bamaze kurwara iyi ndwara y'amaso y'amayobera muri aka gace bavuga ko bashobora gukeka ko bishobora kuba ari icyorezo, bitewe n'uko ngo uyirwaye yarebanye n'undi nawe ako kanya ngo ahita afatwa, ndetse bimwe mu bimenyetso biranga ugasanga babihuje birimo kubabara, kuba amaso yahinduka umutuku, ndetse no kuba yafatana, nk'uko abo baturage twaganiriye nabo babisobanura. Amaso narayarwaye kandi nanone ndacyayarwaye, arabanza akaza hawagera harimo urusenda akakurya cyane, ukayakuba cyane ku buryo ahita ahinduka amaraso. Arabanza kamera nk'aho wagira basutsemo urusenda, byarangiza mu kandi kanya ukumva wagira ngo harimo utuntu tw'utubuye, mukayakuba akaba amaraso nyine. Umuntu urwaye ayo maso ntabwo ubu ntajya gutya ngo azamure gutya, areba gake korana ibishirira byuzuyemo gutya kuko yaratukuye asa n'umuntu by'indubaru, noneho yahumbya nabwo nta marira aze ahora yumye akajya abyiringira gutya. Yitwa Fideli, hari hano epfo nigeze kuyamubona naho nkabona amaso yarahiye. Byose badufasha bakagikurikirana ko no ku isoko hano iyo umuntu uzi ukabona hagezemo gake mu kanya wabona ukabona amaso yahiye kandi yari muzima, ukabona agiye ubona ugasanga ashaka kwifata mu maso ku buryo agenda atareba neza. Ariko tumeze nabi, abantu bose bafashwe ariko ubona byimbye amaso, simbizi biraza uwo mwanya kumva amaso arabyimbye, ejo nari muzima ariko numiwe. Bakomeza bavuga ko bamaze gufatwa bihutira kugana ibitaro, ariko n'ubundi ngo ugasanga ntacyo bafashijwe, dore ko ngo babaha imiti ibafasha kugabanya ubukana, ariko n'ubundi ngo bagera mu rugo bigakomeza uko, akaba ari mpamvu basaba inzobere ndetse n'impuguke mu bigendanye no kuvura amaso kuba bamanuka bakaza bakabasuzuma bakaba bamenya ikiri gutera iki kibazo. Amaso nyine arahari nk'icyorezo irebanye n'umuntu, ayo maso uhita uyandura nawe ugasanga urugo rwose rufashwe n'amaso. Icyo twasaba rero ni uko haboneka imiti ishobora kuba yadufasha. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC giherutse gutangaza ko mu bihugu by'abaturanyi b'u Rwanda hamaze kwaduka iyi ndwara y'amaso yandura, ndetse bimwe mu bimenyetso bigaragazwa n'iki kigo aba baturage harimo abagiye babifite batandukanye, akaba ari byo byatumye dukeka ko iki cyorezo gishobora kuba cyarageze no mu gihugu. Ibyatumye tugerageza kuvugisha iki kigo ngo twumve niba abo baturage nabo baba baragezweho n'iki cyorezo nk'uko nabo babitangaza, gusa ntibyahise bidukundira, ariko ubwo bagira icyo batangaza kuri iki kibazo iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha, dore ko iki kigo gikomeza gushishikariza umuturage wese waba wanduye kuba yakwihutira kugana ibitaro, ndetse ngo bakirinda no kuba bajya mu ruhame, dore ko ngo iyi ndwara y'amaso yandura mu buryo bworoshye. Umuyange Jean Baptiste,